umunsi ku munsi ibihe birahinduka. Icyo ukoze none ejo kiba amateka. Nta munsi ubwira udasize amateka. Uyu munsi turiho ufite amasaha 24, ariko ashobora kwiyongera bitewe n'icyabaye. Tekereza habaye intambara, tekereza hapfuye umuntu, tekereza habaye ibirori. Ibyo byose byahindura amasaha y'umunsi. Nimara kukubwira amateka y'uyu munsi, urahita wumva ko uyu munsi wigeze kugira amasaha arenga 24. None turi itariki ya 5 z'ukwezi kwa 9 mwaka wa 2020. Ku itariki nk'iyi ya 5 z'ukwezi kwa 9 mwaka wa 1972, nibwo umutwe witwa Black September washimuse unica abanyayisiraheli bari baje mu mikino ya Olympique y'i Munich mu Budage. Uyu mutwe washimuse abanyayisiraheli maze usaba Isiraheli gufungura imfungwa za Palestina zirenga 236. Abanyayisiraheli baranze maze imfungwa zirica. Israel itangira inzira ya operasiyo yamenyekanye cyane nka Operation Wrath of God. Hari n'abayitazira Operation Bayonet, ukaba umugambi karundura wa Mossad wo kwica, kwangiza, kurimbura no kubabaza uwari we wese wagize uruhare muri kiriya gikorwa cyo mu 1972. Iyi operasiyo yaje kugwamo inzira karengane nyinshi, ndetse Israel nayo ishora amafaranga mu kwicisha isazi nyundo. Ibindi reka tuzahure mu kiganiro amateka y'amateka kinyura kuri YouTube channel yitwa Nyumva. Nitwe Impano Mariyose. Nyumva akadomo rwa ntukicwe nirungu.